Ndaramutse neza Happy Monday. Ah, Happy Monday. Cyumweru kimere kizabe cyiza cyane ku bakunzi ba BTN. Mwese aho muherereye. Ah, ikintu cyantumbwe muri weekend ntabwo navuga ngo cyarantunguye nako. Nuko ahubwo nabonye aba gospel ntabwo biri kudufasha gusenga ngo none ibintu by'insengero zirafunze. Insengero zirafunze, bafata indirimbo bakurikirane kuri social media zabo, ubundi wumve indirimbo. Hari indirimbo nkunda kumva this weekend yose niyo numvise ya gospel. Himbura. Himbura. James na Daniela. Ni couple nayo ibikora neza cyane. Niyo mpamvu tubahaye ikaze abantu bose bakurikiye BTN TV muri kano kanya, abarimo bareba movie guhera mu gitondo, na abantu bose bakurikiye BTN TV hakiza umunyamakuru wa mbere kugeza izi saha z'5 z'amanywa, aribwo tujye kubagezaho ibiri gutangira amakuru ari gucicikana cyangwa se cicikanye muri weekend tuvuyemo nk'abandi Jacobine na Eva Elitier. Ameze neza nyine, gusa ntiwamenya ibyarimo ni bya bindi nyamvuga abatipe bacu. Ubu ntiwamenya ibintu ahugiyemo, ako nasohora akaririmbo tuzamubona. Ni ukuvuga ngo bo bashaka tuko tuzajya tumenya ibyaba ari uko basohoye akaririmbo, ako ntabwo ari sawa. Ariko nta kundi nyine, ndetse kutabategeka to ako natwe buriya bazajya badusaba, hari ukuntu muzajya musohora indirimbo twarivumuye. Ntabwo biba byoroshye, batuma abafana bakonja nyine, bagatuma abafana batamenya uko bihagaze, uko byifashe ibyo barimo. Reka tubashimire nyine abantu bose badukurikiye, abantu bose bari kutwereka ko badukurikiye. Ni abantu b'agaciro cyane. Tudatinze Jacobin, tudatinze, reka tumanukane na Showbiz Trends. Ni amakuru aba yagiye agarukwaho cyangwa aba yagiye acicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko by'umwihariko mu myidagaduro. Mu myidagaduro cyane ko twibanda ku muziki cyangwa se mu myidagaduro y'imbere hano mu gihugu cyangwa se loko. Niyo mpamvu dutangiriye tujye kubabwira ibintu turi bugarukeho inkuru yabere turi bugarukeho. Rero hari ibyamamare bibiri, byose ni bose ni ibyamamare bagize gutya. Abantu niba aribo niba ataribo turaza kubimenya, gusa twabonye sebdadit y'abantu babiri. Ese waba wibaza ngo ibi bintu nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ibyo nabyo turaza kuba tubigarukaho, turaza kureba kandi no kuri Fireman. Turaza kugaruka no kuri Fireman ngo yakoze ibisa na Koco. Siko babyita ni Koco. Turazikwabwira Nick Dimpoz mu musengere nyaburna, ubuzima bwe ntabwo bwifashe neza kuko ubu ari mu bitaro. Turaza kandi kugaruka ku ndirimbo nshyashya zasohotse muri iyi minsi. Indirimbo nziza cyangwa se n'izitari nziza kuri bamwe, hari bo zafashije? Comments z'abantu zimeze gute? Feedback y'abanyarwanda cyangwa se abafana uko byifashe? Reka duhere tudatinze, reka duhere kuri iyi Save the Date. Abantu benshi bagiye batandukanye. Jeff banza ukabatwerekere ako ga Save the Date. All right, it's already Save the Date ya Pamela na The Ben 2021 9 AM Onomo Hotel Kigali City, formal invitation to follow. Abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga babonye ino Save the Date. Hari n'abagiye cyumweru gishize, yego, mu mpera z'icyumweru gishize, hari n'abagiye bampamagara bati Musa, ibi bintu bimeze gute? Ubukwe burataha, ni tariki ni iyi, ibiki n'ibiki? Ibi bintu nibyo cyangwa gusa amakuru ahari kugeza ubu nuko iyi Save the Date yakozwe n'umwe mu banyamakuru bakora showbiz ariko bayikorera hanze y'u Rwanda, bayikorera muri diaspora. Niwe wakoze iyo Save the Date, ni igaragaza ko Pamela na The Ben bafite ubukwe ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu. Yego barakundana ariko ntibaranatera ivi. Ni nyuma yuko ntago ari hamwe ko batera ivi.
Ninyuma yuko ba hagati yaba bombi byaje bivugo yuko bakundana bamwe baba kuri social media kuma TikTok ariko nyuma mu minsi yashize nibwo baje kwerekana amafoto bari kumwe bigaragaza ko bari mu rukundo hanyuma rero bitewe n'ibyifuzo by'abafana cyangwa se ibyifuzo byacu abantu benshi bajya bavuga ati none karabaye dore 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 nyuma ya media aho yasabye umukunzi we ko bazabana abantu bose bahise bishyira mu mutwe ko na Ben nawe agomba gutera agomba gukora ubwo ese iba utekereza ko umuntu wese mukundanye mugomba kubana ntago ari itegeko ntago ari itegeko cyane ko ntekereza ko abantu bakundana bari kureba characters niba zishoboka cyangwa zidashoboka yes buriya gufata icyemezo cyo kubana buriya gufata icyemezo cyo kubana n'umuntu biba nuko mamubona ko hari urundi rwego nyine mugomba kujyaho hari ibyo mumaze kumvikana mugomba guhuza ubuzima ukavuga ati reka dukomezanye twubake ku muryango wacu urumva rero abantu babonye Medi n'abandi batandukanye batera ivi bagahita bavuga ati Ben nawe gira fasta ariko nta wamenya ikiza nuko the Ben cyangwa se Pamela niba ari kutwumva menye ko nyine abanyarwanda barabashyigikiye cyangwa se n'abandi bantu bose babakurikira babakunda barabashyigikiye ngo bategereje nyine kureba turebe ayo mazi turayanywa cyangwa ntabwo tuyanywa so igihari rero igihari nuko iyo save the date ntabwo ariyo ntabwo aribo bayikoze nta nubwo no ku mbuga nkoranyambaga zabo bakoresha ntayiriho ni kigaragaza ko atari yabo ndetse n'amakuru mfite y'ubutumwa Pamela yandikiye umwe mu banyamakuru wari wayisharinze ahantu muri groupe ari kumubwira ati please mbabarira you save the date nagariyo muyisibe munyikureho niki ariko urabize ikintu cyagiye ku mbuga nkoranyambaga nyine kugira ngo kigarure buriya biba byarangiye kandi nimba atari nabyo sinzi numva impamvu byagakwiye kubahangayikisha byagakwiye kubahangayikisha of course kuko iyo umuntu akuvuzeho inkuru itari yo hari icyo bishobora kwica nyine bishobora kwica urabona hari umuntu ushobora no gutwerera bya bintu twavugaga ejo bundi hano nino akuzwa birashoboka kuko ariko noneho dore amafaranga kuko hariho nanda nimero hariya none iriya nimero iriya nimero ntabwo ari iya Pamela ntabwo ari iya Ben ntabwo ari n'umuntu wo muri famiye yabo iriya nimero ni iy'umutipe w'umunyamakuru ntari buvuga izina ko ni n'inshuti yanjye ahubwo nawe byaramutunguye avuga se mana yanjye si nimero yanjye yageze bite nimero yanjye yagiye ariko you save the date ntabwo ariyo nyaboneka mutazacunga itariki 20 igeze mugatangira ngo mugashyashyana mu kiro mudukoti ngo mutashye ubukwe tunategereje ngo se ubukwe ngo yaba yarakocoye ngo ko atabitubwiye none kabihari hanyuma ku yindi nkuru reka dukomereze ku nkuru ya Nick Dimpoz Nick Dimpoz uyu ni umwe mu batipe nawe ewana ni multi-talent kavuga ngo ni multi-talent akina filime ni umuhanzi no mubyinnyi no mumodo ni egoko ibintu byose kandi byose nyine ubona yes ubona bifitingamo neza yagerageza kabisa ukabona bifitingamo neza uyu mutipe kuri ubu rwose mu musengere ntabwo ubuzima bwe bwifashe neza amaze iminsi ari mu bitaro gusa ntabwo arwaye corona aya ntabwo ari corona izindi ndwara zose zibagiranye ahantu kuko umuntu ashobora kurwara na malariya cyangwa iki kurwara indi ndwara buriya ni covid ntabwo ari covid arwaye ariko ameze neza muri iyi yes arwaye bisanzwe ari mu bitaro ubwo mperuka kuvugana n'umwe mu muryango we umwe mu bamuri hafi yambwiye ko adashobora kuvugana n'umunyamakuru kuko arimo serumu yabari bamushyizemo serumu imana imworohereze kandi namwe abafana be mukomeze mumusabire twizere ko azagenda amera neza ubuzima bwe buzasubira ku murongo reka dukomereze kuri Fireman Francis yes nabonye kuvuga ngo Francis Imbuga bakunda gusoma uwo ni baramuzi nyine n'umwanditsi yes kuri iyo foto nyine muri kuyibona ni Francis hamwe n'umukunzi we witwa Kabera Charlotte abangaba ku itariki ya 29
z'ukwezi kwa Kanama umwaka ushize wa 2020 nibwo Fireman yari yateye ivi yambikuye umukunzi we impeta amusaba yuko babana. Hari haciyemo igihe gitoya umusore avuye muri Université de Correction. Oh, wow. Iryo zina ndarikunze ko. Université de Correction. Eh, yaravuye. Yaravuye hariya mo Chiwawa. Chigongorora muco Chiwawa. Chiwawa. Hanyuma agarutse aza kugaragaza urukundo ruri hagati yaba bombi. Yes, aba ateye ivi. Ubundi undi nawe ati yes, I will. Yes, ako si sindabona umuntu wabihakanye wa. Yeah. Bira harumwe ubihakanye. Sawa nyine. I just a bit. Ubwa. Yarabubonye. Ako nyine nuko wabatari benshi cyane ko ntekereza ko baba barabivuganyeho mbere y'uko ateri. Ngiye nawe tutarabivuganyeho nyine ngayibaza. Ai se. Ntabwo ngiye ndashaka abantu ba urabona hari ukuntu bateri vi ariko nyuma urikumva nyuma ukazumva ngo umwe yarisubiriye nka nk'imwe mu nkuru twa nagarutseho mu cyo muri amamara arebonye y'umukinnyi wa filime umwe nari buvuga izina urona yari yisubiye nyuma. Nese aho kugira ngo uzisubire nyuma ni wahita ubihakana ko kandi ugahita umbwira ati oya. Oya ntago ubundi forever njye kuntu mbitekereza ntekereza ko iyo umuntu bamusabye umaranye igihe n'umuntu ntago wakwiga umuntu kuko ntiwanamumenya. Yes. Ntago njye iyo umuntu avuze ngo tumaranye imyaka irindwi ngo njye ngo naramwize ngo nafashe igihe cyo kwiga ndamuzi. Ntago mbyemera kuko ushobora no kumarana imyaka irindwi mwajya kubana. Sha idumwe birukaye not ntago nabyihanganira agusa hari igihe aterivi nubunda musaba ko bazabana akabyemera ariko ntago biba bibaye ako kanya. So iyabonye rero izindi ngese atakwihanganira ibyo ni ibintu bisanzwe yuko ushaka kubwira no ntago ngiye twaje ngo ngibirimo. Yes Francis rero inkuri hari nuko kuri ubu ngubu asigaye yibanira n'uyu mukunzi we sibyo byita coaches. Byagenze bite? Ejo bundi mu cyumweru gishize nyine ubwo inama y'abaminisitiri yafataga imyanzuro mishya ku bijyanye n'ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Iyi myanzuro yaje isanga uyu mukunzi wa Fireman yari yaje kumusura. Dore ko ubusanzwe umukobwa akorera mu ntara hari ikigo gikomeye kimwe akorera mu ntara tutari buze no kuvuga izina. Rero yajyaga z'i Kigali muri weekend nibwo akenshi yazaga gusura umukunzi we. Rero iyi myanzuro urabizi ko inama yabaye ku wa mbere. Yes, inama yabaye ku wa mbere isanga agihari. Isanze agihari rero bahitamo gahunda yuko bibanira ubundi janvier niba uriko twumviye inkuru uwo minsi ishize janvier yaramaze ariko Jacobi nta muntu wigeze kumva nyine wagiye ahantu agasora umukunzi we ntahave nabwiye uzi si impamvu bitabaye nuko leta yatanze umwanya ku munsi wo kwa kabiri batanze umunsi wose n'amahirwe batanze kugira ngo abatari iwabo cyangwa se bari bagiye gusura n'abataye batanze n'imodoka zijya mu ntara. Rero ntabwo ntekereza ko impamvu babanye ari uko we covid ko nyine n'ubundi bakundanaga buriya tubabwira ino nyine ubundi barakundanaga nyine twibanire kuko ni covid bizavamo vuba ngo dukore ubukwe aho kugira ngo rero ugiye ngiye bayo twibanire ntekereza ko ari iyo mpamvu kuko nyine ntabwo ndi uri bumbwire ngo ni ukubera ngo guma mu rugo kuko guma mu rugo batanze umwanya abatari iwabo barataha nyine bo kwiregura nako kwisobanura nagaruka kwiregura kuko ntawe abareze kwisobanura mu itangazamakuru bavuze ko nyine imyanzuro ya covid yaje isanga ahari bahitamo nyine ko bagumanye kugira ngo nyine guma mu rugo muri Kigali banzirangire ubundi abone gusubira mu ntara. Ikibazo mba mbona ntigizaragira akomerezaho mu yindi ntara. Hari umuntu wambwiye ngo ndakongera ari kuvuga ngo nyamara njyewe mbaye ndi mu ntara nakwitwara neza muri ibyumweru bibiri muri Kigali bari guma mu rugo niba ari stock kubera ndi gukora akazi nka savinga kubera ko shamuza ahita amufatanya n'abavandimwe batwe rwose imibare iri kuzamuka cyane twibuza n'abantu gukomeza kwirinda gukomeza kwirinda rwose ntago biba byoroshye bakomeze kwirinda. Fireman rero nuko bimeze we n'umukunzi we nyine ubu ngubu bibereye hamwe rwose ariko hagati aho Fireman yanyujijemo aravuga ati
tinyabona rwose ibi bihe byifashe nabi murabiza abanyarwanda tugira ibintu byo kwihagararaho ariko wapi ntago bihagaze neza rwose arabo yati eh rot ikintu mwemerera ntago ajya yifunga avugisha ukuri niba atari ngombwa kubivuga ntago abivuga ariko niba abona ko ari ngombwa ntibumushoboye kumufasha umufashe arabivuga rwose yisabiye yavuze ati abafana abanyarwanda bakunda Fireman rwose kumuremera biremewe dore bibiye ntago bimeze neza nuko ikibazo rega ryo usanga umuntu ari kwifunga kandi ari ibintu wenda byagakwiye no kubivuga hakagira umuntu n'abantu niba ari kuzamutwerera niba ari kuzamutwerera waboje ayo mafaranga bimukorera ubu ngubu dore ibiye ntago bimeze neza mwabana cyo wibukirwaho umunsi w'imperuka. Yes, anyuma reka dukomereze ku ndirimbo zasohotse muri iki minsi. Hasohotse indirimbo nyinshi muri iyi weekend Jacobi. Yewe icyumweru gishize iyo tuza gukora nka top 5 yari kurenga kuko hasohotse indirimbo nyinshi kandi nziza zose haba muri upcoming artists no mu bahanzi bakuru cyangwa se bamaze iminsi muri uyu muziki basohoye indirimbo nyinshi kandi nziza zitandukanye urumwese arekura bop kubera ko ni indirimbo nyinshi kandi z'abastari zigiye zitandukanye uyu munsi reka tuzibabwire hanyuma turaza kugaruka kuri imwe muri zo niyo tuza kuvugaho by'umwihariko. Hasohotse indirimbo yitwa Helena, ni indirimbo twe twababwiyeho ya Platini P yitwa Helena igaragaramo mu kiyecuru igaragaramo Shadibo ariko iriya ndirimbo njyewe nari nyitegereje kuko nago navuga ngo nari ntegereje indirimbo bari kumwe ariko bwa mbere atarasohora iriya attention ajya Dubai twabonye amafoto ari kumwe na Platini ndetse na Shadibo ifoto imwe navuga bano bantu bari bagiye gukora iki ndibuka byana n'abantu yaducangiye mpita mbona soye attention ndavuga neza Shadibo sigari manager yari video graphic yari direct nyine yari yagiye gukora iki ndavuga ati wewe wasanga nyine bari bahuriye ku rugendo nka yingendeye n'undi nyine bagita barya gafoto yes niyo bari bajyanye rero gusa uko nge nayi expectingaga ariko nayibonye waye expectingaga gute ne expectingaga ko ari indirimbo igiye kuza ifite umudihu kubita nyine ebana iri hejuru ya attention ariko uko nayibonye indirimbo igenda gake y'ukuntu ni nziza kwanza ifite n'amashusho agaragara neza nubwo nabirenze cyane ariko uko nge natekerezaga ko igiye kuza imeze ntabwo ariko nayibonye gusa nuko imeze ni fresh njyewe ikintu nabonye nakuyemo ntabwo navuga ko yari mbi cyangwa se yari nziza gusa n'indirimbo yari ikwiriye ikintu nashimira P urabona hari ukuntu abahanzi yarebye gupfusha ubusa reka ngiye gupfusha ubusiti bivugwa ko hari n'indi ndirimbo ya gatatu yakoreye yo Dubai avuga niba njyewe ngiye Dubai I have to record my song ngende shootingire yo mvuge ngo Dubai narahagiye hari umuntu ushobora kubira akavuga oh aho urajya Dubai aho urajya Dubai buri video yiwe yose aba yikoreye Dubai ariko twa numva cyabaye ikintu nyine kigiye cyankoze mu mutwe ndavuga oh wow afite nyine kwa gutekereza hari uko ariko akunduvuga ngo ngiye nzakorera indirimbo hehe Dubai tuvuge kuko nubundi ariho yayikoreye akagenda akarecording ikirimbo kimwe cya danga attention nayo yariyo akagenda akarecording akagenda akabari yakora gusa akagaruka cike turi kumva ariko yahaye agaciro bari amafaranga yagiye kuyaspendinga ariko kuri video isa neza ku mashusho ameze neza ikindi navuga kuri iyi video ni ubwa mbere twari tubonye umuntu w'umukobwa directinze video mu Rwanda yego umuntu w'umukobwa nibwo bwa mbere kandi video indirimbo y'umuhanzi ukomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kandi akabikora neza ni ibintu bigaragaza ko nyine dushobora guhana amahirwe abandi cyangwa se n'abandi bafite amahirwe yo kuba bakora ubwo rero abakunzi ba Platini muze kunyarukira kuri YouTube muzamure views yako karirimbo nyabona dore karimo karagenda gakeya mukuntu
Kaba karatanzwe inote nyinshi rwose no ngomba kuturemera. Indi ndirimbo twabonye isohoka ni indirimbo ya guturuka n'ubundi muri Kina Music. Kina Music solo ya Neringabo. Neringabo we nta byinshi namuvugaho. No muri kina nyine. Iyi ndirimbo rero ikintu nari nyitezeho ngewe ikintu nari niteze kuri iyi ndirimbo numvaga ari indirimbo azaba ari ku acting. Najyaga nifuza nyine kureba mu Rwanda uje usanga niba ari nyine ndi kuririmba you know ngo mbuze ukuntu naririmba. Kandi mushizora ibintu uri kuririmba nari ngiye kuririmba ugera tare uno umuntu wakire ku bibundo karirimba nange nzajya mbahereza link nta bintu byo kuririmba ubundo kana actinga hakaba hari abantu bari ku actinga ariko ukaza uririmba biriya bintu narabikunze n'ikintu nakunze nyine muri iriya video yego hanyuma iririmba yasohotse nayo ni Social Mula Marina bayita ndakuzi ndabazi ndabazi Banu twari umukunzi ntabwo byabyoroshye ndetse Emmy nawe Emmy uri kubarizwa mu Rwanda muri iyi minsi wowe uherutse no gutera ivi nawe yasohoye indirimbo yitwa Dokima nayo ni indirimbo ubona ifite video isa neza kwa Ele nakunze inkuru y'urukundo rwa Emmy n'umukunzi we ya uri yatereye ivi yes ya ni story tuzagaruka twigendere katwitiyare hanyuma iminota isigaye iyi ndirimbo rero tugiye kuyivugaho ubu ntabwo turivuge ku ndirimbo gusa turavuga ahubwo kuri nyirayo iyi ndirimbo yitwa niigi icupa ry'ibiti buri gihe rero hari ukuntu binezeze tutari kumva ibintu kimwe icupa ry'imiti ni iyi ndirimbo y'umusore umusaza witwa Riderman Riderzo muri izi ndirimbo zose twababwiye zasohotse zose ni amavideo usibye iya Riderman niyo yasohotse ari audio icupa ry'imiti niko yitwa iyi ndirimbo ni nziza yanditse neza abize Riderman n'umuntu w'umusaza kabisa ku Kinyarwanda yabana ni respect ariko nkibaza umusa ibisumizi ubu tuvuge ko ibisumizi mpaka mfuye ni ibisumizi mpaka mfuye rwose ikibazo ibisumizi byari byinshi arabibroka impamvu mvuga ko yabibrotse ni iyihe buriyo urabona iyo uri umuhanzi urwego ibisumizi byari biriho ibisumizi byari bifite ama fan club byari bigeze ku rwego rwo kugira ama fan club men iyo ufite fan club ngo Kimironko ufite fan club ngo Kimisagara ufite fan club ngo za Muhanga ufite fan club Musanze nka ya kipe sibyo biriya aba ari ibintu byatari udakwiye gupfa kureba gutyo tungo wumve birahagije uba ugomba kubikoresha akazi kuko buriya icyambere ni abantu icyambere ni abantu ibintu biza kubera ko hari abantu yego sibyo ariko njyewe ndareba nkavuga ati umusaza yego yarakoze ni respect ariko ntabwo rwose ibyo twari twiteze ari byo tukibona nimba byaranze gufitinga muri generation kugira ngo yiadapte nyine ajyane ni generation nimba byaranze simbizi ikintu ndi buvugeho aho ngaho rero ibisumizi koko byarakunzwe ababibiraganza koko bisigara no mu mitwe y'abanyarwanda cyane ko ubu yivuze ibisumizi ku muntu z'umuziki wo mu myaka nk'itanu irindwi ishize ahita byumva neza cyane hanyuma rero kuba atari wo arakora cyane cyangwa se video ntago turamenya neza ibyo ahugiyemo ari byo dushaka kumenya ibi uzi se ntago Riderman ahugiyemo gusa kuba irya izina rikomeye cyangwa se uyu munsi ritagikomeye ntago njyewe numva ko generation imwe iza igafunga igikuta no tanga inzira abandi bakore ibyo wakoze birakigikiwe ahubwo se babandi ari gufasha nibande ngo afashe bazamuke kuko ni impano nshyashya tutibagiwe na zazindi Jacobi ubaho tugeze ubu
byari bikwiye ko tuvuga ngo Riderman yarakoze ibyo yakoze birahagije narekera aho ngaho. Oya, nibyo ntago ndi kubishyigikira. Navuze ngo ntago tuzi ibyo akugiyemo muri iyi minsi. None. Ahubwo je ntago nabivuze, umva ntago nabivuze kora ko indirimbo yo yasohotse ari audio. Oya, ntago kuko niyabanjirije yari video mbere yaho yari yasohoye nka video nk'eshatu. Eh ariho za Padre, ariho ngo za bari the way skin imba ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntabwo nabivuze kubera ko indirimbo ari audio yo yasohotse ari audio. Ahubwo nge nabivuze mu buryo bwo kureba. Riderman ni umuraperi mwiza. Sibyo? Cyane. Ni umuraperi mwiza. Uzi no kwandika pe. Ubu ngubu twagakwiye kuba ari we muraperi dufite urikumva uhagarariye rap bitewe n'iki abaje bose inyuma ye ntago bashoboye gushobora gukipinga iyo fan base bamwe discipline zabo zaranze abenshi ahubwo. Abenshi discipline zabo zaranze nubwo bari umuraperi mucyaro ndi muraperi nzi nawo wari umaze kugira akazi nubwo uri kubarizwa igikondo urumva kubera ikibazo cya discipline y'abaraperi none Riderman we turamuzi kubera ko ni umuraperi discipline ye turayizi ariko se nyuma iyo discipline umuziki ari kutwereka koko bya bindi bikomeza kuzamura rya zina rye tuvuge tuti byivuze natwe do kuko ubu ngubu ukoze top 5 y'abahanzi bakomeye cyangwa navuga bari trend mu Rwanda ubu ngubu. Nowe muraperi wazamo. Jene hatari ntago twa ibyo ngibyo byo ntago twabivugaho cyane ko. No no. Reba urabona hano hari ubutumwa ubutumwa Miss Jolly yanyujije kuri Instagram. Ari gusaba ko yakwinjizwa mu bisumizi nawe akisiga amarangi. Nuvanga ibisumizi yari brand imaze kuba yari brand imaze kugera ahantu harenze hakomeye bishoboka sibyo ariko byaje gusubira inyuma biramanuka bita bigenda turabyibagirwa kugeza ubu ngubu Riderman ngiye mubara ko akora indirimbo kugira ngo tutamwibagirwa urikumva kugira ngo abari aho ngaho gusa nyine tubwe turi Riderman Riderman ariko mu byukuri akaba ari naho hero saba Riderman yes akaba ari naho mpera nsaba mvuga nti wa musaza we kubona aba baraperi baje byanze barabiziye gukuririmba no kwandika ariko discipline yabo yabaye ikibazo bituma byanga wakongeye ukaza ugakora umuziki ibisumizi ibisumizi ni brand yafashe ariko kugeza ubu ngubu ntago turi ntago tuzirengera rya icyo twitirita icyo twita ibisumizi ibisumizi hari urubyiruko rw'urutari ruzu umuziki ibisumizi icyo gihe ariko se nimubwira ngo ngewe ndi mu bisumizi ndamwereka facts zihe ko ibisumizi biri gukora nibumwereke iki ko yagakwiye gukunda ibisumizi rero usko ariko ari generation imwe y'abantu bumvise biri abisumizi ikirenge bikeneye ahubwo naba barayikeneye na cyane ko naba ngaba ni generation ubu ngubu irabizi ko wakoze yego irabizi iyo brand iraho ni ibisumizi ariko icyo yagakwiye kubikora ntago ari kiri gukora ubu ngubu twagukiye kuba tubona Riderman ari kuri level ya ba calligrapher John ari kuri level ya Darasa no yaraga kuguba ari guhatanira ibice yes. Ibihembo ibintu bitari bya hano bitari loko gusa oh wow nabonye indi nkuru tugiye gusoza ko DJ Khaled ari we azaba ari muri azaba ari MC cyangwa se ari mu itangwa rya MTV so urumva rero ikintu twanagira ngo tugarukeho hano ni kuri Riderman nyaboneka brand y'ibisumizi ni brand nini gerageza cyangwa tuvuga iti byaranze nabyo nyine abantu babimenye ko byanze iyo tubona ko impamvu nshobora kuvuga ko bitanze nuko indirimbo soye ntabwo iza ijegajega ntabwo iza ijegajega widuhereza akaririmbo kamwe wowe agura za ndirimbo twabonaga z'ibisumizi ukuntu buri wese yumvaga b'ibisumizi tuvuge ngo ibisumizi ibisumizi wongera ubu umugabo mukuru w'ibisumizi ako zi fan club zihuza uzi kugira fan club bakajya bihuza utana bahamagaye oya njye ntabwo ndi mu bisumizi gusa oya uzi se
Njye mfite inshuti zanjye n'ubu ngubu hari abadukurikiye. Sibyo? Hari abadukurikiye. Mfite inshuti zanjye baze byibuze nka rimwe mu kwezi. Weekend imwe mu kwezi. Najyaga kumva nkumva arambwiye ngo mandwe umunsi ngo turajya kubonana ibisugo ngo turajya kugura nk'ibisumizi. Nkambwiye se murahurira rimwe akambwiye ati Nyamirambo. Undi twaba turimo ngo gutera story nkumva ngo ibisumizi bya Kimironko byahuye. Undi nkumva ibisumizi by'umuhanga byahuye. Ibaza aba bantu bose bahuraga urikumva atari Riderman wabikoze nta n'uruhare yabigizemo. Sometime we bakanamutumira akabura n'umwanya wo kuhagera urikumva. Ibaza ariko kugeraho uvuga ngo ushyize t-shirt hariya iriho brand y'ibisumizi. Abantu bakaza bakayigura gusa kubera ko ari ibisumizi. Ubu ngo byagakwiye kuba ari brand irenze ariko nyine Riderman rwose. Uwere gukora gusa nyine ngo abantu bose babanye natwe muri iyi showbiz trends mu makuru andi ayo tutavuze kuko abari menshi minota 30 ku munsi w'ejo saa 5 tuzabana. Yes, ni buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu guhera ku isaha saa 5 nyuma y'agasobanuro narahara agasobanuye kazamo nyuma yako ngako tuita tuza natwe tukabagezaho amakuru abari gutrendinga muri showbiz. Ayo uyu munsi reka tube tuyacumbikiye aha hanyuma Jacobin. Wakoze cyane kuzinduka. Wakoze kubana na Banyarwanda muri showbiz. Yes, reka dushimire abantu bose bari badukurikiye abanyeretse ko turi kumwe barimo Bomi Kimisagara barimo Imakire ku Muhima Big Man Kicukiro Emmy Kimisagara Black B Nyamirambo nabandi bose mwanyeretse ko turi kumwe mwakoze cyane reka dushimire na Jeff. Jeff na yari abayadukoreye akazi katoroshye cyane. Jeff wakoze cyane kuri technique hanyuma abakunzi ba BTN mukomeze mukurikire ibiganiro bya BTN naho kanya na makuru showbiz trends naho kuwa kabiri ku munsi w'ejo mukomeze mugira icyumweru cyiza.